Noneho DJ, harya ukorera angahe ngo nguhe handi uzimye ibyo bintu? Abakire turakara nabi, nk'ubu nkabona mundakaje ngewe nk'isho nkayishyira ejo mukagaruka muzi ngo ndakina, nta mikino ngira. Okay, merci, tubanza twumvikane. Mpamagaye narindi mu nzozi, nari nicaye ariko ku mutima nari ndyamye, kandi ubukwe nari ndimo twari tutariyakira. Twumvikane, show nirangira simvuge menshi, icyo gukora uracyumva. Icyo gukora ndacyumva. Yes. Ejo bundi narose Merisi ngo tugiye gusetsa abantu mu Bugande, Jenizi yari yagutse bya danje. Noneho duhagurutse tugeze mu kirere, Merisi aravuga ati ngiye kuri Kilimanjaro muhagarare nihagarike. Yewe! Rero buriya kera nkiri kwiga gutereta, yewe nize gutereta ubwo nyine byari mu gihe cyo gutera imitomo. Noneho nari maze iminsi ngenze muri Ritiko numva igenda neza, ndi gutereta umukobwa baramubwiye ngo mva nkubwire kugenda neza nka Ritiko. Noneho tugeze mu bintu bijyanye, numvaga abandi bavuga ngo umukobwa ngo amaso meza, sinzi ubwo ngewe ukuntu numvaga ibintu byo kureba. Baramubwiye nti rero ureba neza nk'imbwa y'abaturanyi, kuko rwose ngirareba ku buryo n'ibisambo bije kutwiba byose irabifata. Noneho hari umutoma nawe namubikiye wa danje. Numvaga ngo gutera neza ngo ibiki n'ibiki. Sister ndamubwira nti rero Sherin, uteye neza, uteye nk'imbunda zabohoye igihugu. Ibyo tube tubivuyemo, hari radiyo nkunda kumva cyane, radiyo yitwa Kiss FM. Noneho ni radiyo isetsa cyane, ntabwo isekeje, radiyo irasetsa. Ubwo uvuze ngo irasekeje ubwo yaba ari barafinda mu maradiyo. Noneho iyo radiyo ikintu cyambabaje ariko ejo bundi nawe ndi kuyumva twagiye bansetsa nagiye gushyingura umuntu, bambwiye batinze kireho igitaka babaransekeje. Noneho iyo radiyo ngo igira ibintu ngo bya the secret sound, ariko amajwi bashyiramo mwana we wumva ijwi ryarananiye abantu bose. Ajya kuvuga bakavuga ati iri jwi ryabananiye rero, iyi ni ya fi yitwa barene yari iri kwimyoza. Ukibaza barene yimyoza ite? Ibi bintu babikuye. Kandi ubwo man amafaranga ugasanga ageze nko mu 700,000, umusore agahamagara avuga ati aya ni nyatsindira sare n'inkwano biraba bikemutse. Noneho bazajya kuvuga iryo jwi ryakunaniye, ukumva ngira ijwi ngo ni kashi yo mu biro bya Putin. Ukibaza kashe yo mu biro bya Putin koko, uretse kuba ntarahageze ubu Satani we ntahatinya. Murakoze, murakoze, murakoze.